ahahurira abantu benshi nko ku masoko muri za gare ndetse no mu nsisiro niho usanga bamwe mu batuye umujyi wa Kigali barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bamwe mu batuye umujyi bavuga ko ubwiyongere bw'iki cyorezo buri kugaragara muri iyi minsi bubateye impungenge ku buryo bushobora gutuma basubira muri gahunda ya guma mu rugo biteye ubwoba cyane harimo kudohoka kw'abantu bamwe na bamwe ariko nanone n'impinduka iyi COVID igenda yihinduranya ikaza ari omicron nk'uko tuyibona ni ikibazo gikomeye cyane kuko irandura cyane imibare yatumbagiye ku buryo ndetse dufite n'ubwoba yuko abantu bashobora gusubira muri guma mu rugo uruguterwa n'uko tutari kwemeza ingamba ngo twambaye agapfukamunwa neza abantu bakabica amazi niyo mpamvu biri kwiyongera inzego z'ibanze nazo zakajije umurego mu guhanga udushya dutuma amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 yubahirizwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo Rugabirwa Deo avuga ko tumwe mu dushya bari kwifashisha harimo kamera zibafasha kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza mu duce dutandukanye umwe ariko wo gushyira za kamera zihurizwa hamwe mu cyumba twise command center ziri ahantu mu masantre aho twita hotspot ahurira abantu benshi zidufasha kwibutsa abaturage gukora bwa bukangurambaga bitagusaba gushyira buri mukozi aho hantu ukaba uri mu biro cyangwa se uri muri cya cyumba uri umuntu umwe ukabasha gukontrola zone zigera kuri 10 cyangwa kuri 15 kindi nuko twagiye dufatanya n'inzego zitandukanye nk'amadini n'amatorero ku mashuri za centre de santé aho twagiye dushyira ibyuma bikangurira abantu kwirinda covid yabageze ahantu hari ubukarabiro kigahita kimubwira atiriwe akandaho cyangwa agira ikindi kuhagera byonyine birahagije kugira ngo abashe kumva message Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidanse Rubingisa arasaba abatuye umujyi guhindura imyitwarire kuko ubwandu bwa COVID-19 bwarushijeho kuzamuka. Buri muntu wese abigira ibye yaba ari abajya mu nsengero, yaba ari abajya mu masoko, yaba ari abajya gutega amamodoka muri za gare, yaba ari abajya gusurana, birinde ingendo zitari ngombwa kugira ngo muri iyi minsi kuko biragaragara ko icyorezo cyahinduye ubukana. Umuvugizi wa polisi wungirije Chief Superintendent Africa Apollo avuga ko muri iyi minsi mikuru soza umwaka wa 2021 abaturage bakwiye kwitwararika ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Bivuga ko mu kwa mbere ibintu byari bimeze nabi cyane no mu kwa kabiri ku buryo twagiye muri lockdown. Ni byiza rero ko abantu bumva ko izi ngamba zo kwirinda coronavirus ari izabo, ari bo birinda n'imiryango yabo n'abaturanyi n'abavandimwe bakwiriye kwirinda ikwirakwira ry'iki cyorezo. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko mu minsi 7 ishize kugera ku itariki ya 29 Ukuboza habonetse abarwayi bashya ba COVID-19 6,633. Umujyi wa Kigali wihariye abarenga 1/2 kuko bo bangana n'3,980. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.